ndaje nkwisezerereho mushingwangiriro ubeho neza Gitego mu babyeyi amahoro urumutengate enjuru mucyura buhoro urihogoza ry'ikeza urikemera inkiko uricyunga miryango mama sigarane yeza inyange muhora cyane uwabana twaganaga nkura mukije ntera hejuru nkogeza nturiye mbinyamibwa ngendo ukizihizaburaga ariko tuza gusanga hari indirimbo bavuze ngo ntizongere gukinwa no ku maradiyo nkizihe ntabwo byari byemezwa ko zirekwa ariko abantu bagiye babisaba nko kuvuga ngo nk'indirimbo wenda urugero nko kuvuga nk'indirimbo igare wenda reka dufate mama Ruhete cyane utarazizi ajya no zumva abantu bazizi nanjye ndazumva mfite radiyo disava ngo igare ngo saa moya hanyuma nyirayo yajya gusobanura avuga ati jewe ibyo naririmbye nta bishegu naririmbye ahubwo washatse kumva ko ari ibishegu ubwo niba ufite uko gushaka kubisobanura avuga ati tugaruke ku ndirimbo yo twita gakondo ati dufate indirimbo ya Masamba bavuga ngo Rwagihuta ati umwana muto ujya kumusobanura Rwagihuta ubundi ko mutayisobanuye umusobanura gariye none se babibajije Masamba ngo bababwiye cyane Rwagihuta wari we icyo ari cyo ntabwo ngira nawe ugira umugisha wo guhura nawe cyangwa nabyo byatewe n'uko abantu imyumvire y'abantu kuko hari imyumvire y'abantu hari n'icyo umuntu yahimbye Rwagihuta simvuga ngo ndagira Rwagihuta nayumvise kera cyane ayumvise yarahimbwe n'umuntu w'ikinshasa arumva kera cyane cyokora umunyarwanda w'umuririmbyi niba ya rero uko babinsobanuriye mbikubwire n'Amasamba sinzi niba zinaho bituruka mu by'ukuri ashobora kuba yarikundiye indirimbo akayisubiramo nabyo biriho bibaho rwose umuntu akikundira indirimbo akayisubiramo hanyuma abantu bakajya kumubwira ngo icyo bisobanuraga ayo dato agasanga byaramurenze nyine maze yarenze inkombe umuntu yarambwiye ati Rwagihuta ngo ni koko kinini nk'ibyo kitaryana maze rero umuntu wabisobanuriye yavuze ko menya ni nawe wayihimbye dayera hari umwana w'umukobwa w'iwabo w'umunyarwandakazi wageze muri Kongo aho ngaho nyine kubera uburushyi n'iki hari ikigabo cy'ikinyekongo cy'igikapitene cy'ibifaranga kiramutwara kimugira umugore adashingiwe atagize gute noneho abo basaza mbega yishyira nka musaza we noneho aramubwira ati rwose koko nimba mu pe ukaduhemukira ukava mu bantu bari aha dufite basaza bawe ufite babyara bawe ufite hano ukagenda ukajya mu rugo nuko waje muri Kongo ukajya gusanga kiriya koko gisa kuriya kidafite aho gihuriye nawe uwo mukobwa rero niko yamusubije ati nimuhumure ariko n'uburya ntikiryana nyabo kiguba neza ati ni igisimba kibi cyane ntikiryana ntuzukire urugize ubwoba none ntikiryana wayukire wumva ufite ubwoba ngo buvanze n'ubwuzu burya mama we mbega igikoko cyiza gusa urumva kitaryana atari igisobanuro cyiza umuntu yikundiye umugabo bamumuteraho ngo ni igisimba nubwo yabigisimba ariko ntikiryana ati nyamara ni igisimba cyiza cyane kitaryana mugende mujye mushaka ibyanyu bisimba mushaka ibizima bitari ibisimba ndazirwa nongera gushaka muyango kuko abantu benshi bajyaga mbona nanjye nibaza icyo gisimba uracyumva buriya abazi niyo historique ni bake nabibwiwe n'uwayihimbye
ukuri rwose biza kurangira kibaye igisimba cyiza ntikiryana ati iyo ukirebye wumva ufite ubwoba ariko ufite n'ubwuzu nizere ko ntamubeshyera ariko ndumva ari we ari Timote niwe wayihimbye icyo gihe yabaga Kinshasa dayiro yayiturimbiraga turi muhiri kwa murumuna wanjye nabaga ngiye kubasurayo. Umuririmbyi, umusizi, umubyinnyi n'umwanditsi w'indirimbo Cecile Kayirebwa n'umwe mu bahanzi b'ibirangirire kurusha abandi hafi ya bose b'Abanyarwanda, ndetse ushaka wavuga ko arusha abahanzi bose b'Abanyarwanda. Uyu munsi tuganira akaba yujuje imyaka 80 y'amavuko. Cecile Kayirebwa yavukiye i Kigali kuwa 22 Ukwakira 1946. Ku babyeyi nabo bari abanyenganzo. Mu biganiro bitandukanye yatanze yavuze ko se yari umuririmbyi ukomeye wa korali muri Kiliziya ya Sainte Famille Kigali. Amakuru avuga ko Cecile Kayirebwa ari umwana wa kabiri mu muryango w'abana 12. Amashuri abanza yayigiye i Kigali mu ishuri rya Notre Dame de Citeaux. Amashuri yisumbuye yakomereje muri École Sociale de Karubanda Butare, aho yamaze imyaka 6 ari naho yashinze itorero rye rya mbere. Byaje kumutera imbaraga bituma akomeza guhimba indirimbo zijyanye n'umuco, harimo niyo yahimbiye umwamikazi Gicanda Rosalie, bityo we n'iryo torero rye bagasusurutsa ababyeyi mu minsi mikuru y'ishuri. Impano ye nawe ntiyatinze kuboneka kuva ari muto yiga amashuri kugeza atangiye gusohora indirimbo ze za mbere. Mu 1973 we n'umuryango we bahunze ubwicanyi mu Rwanda ajya gutura mu Bubiligi, aho byamufashije gukora muziki kurushaho no kuyimenyekanisha. Cecile Kayirebwa afite umwihariko w'ijwi ryiza n'inganzi ikomeye mu Kinyarwanda cyimbitse. Dore imivugo nterure cyenye gusendereze mu ruhanga nimara kugukwira uruhando nkwereke inshuti nakunze. Kuva mu myaka y'1970 kugeza ubu Cecile Kayirebwa yagiye aririmba wenyine cyangwa se ari kumwe n'abandi. Indirimbo ze nka Tarahinda, None Twaza, Ndare, Ikizungerezi, Iwacu, Marebe cyangwa Mpore ni indirimbo z'ikirenga zakunzwe cyane n'Abanyarwanda b'ingeri n'imyaka inyuranye. Kugeza ubu ngubu yashinze ishyirahamwe ridaharanira inyungu yise Seki Rwanda, avuga ko rigamije kubumbatira no gukundisha abandi umuco nyafurika mu mbyino, indirimbo n'ubuvanganzo. Mu 2012 na 2013 yavuzwe cyane mu rubanza yarezemo ibigo by'itangazamakuru bitandukanye mu Rwanda, birimo n'ikigo cya leta cy'itangazamakuru, abishinja gukoresha ibihangano bye nta masezerano bafitanye. Cecile Kayirebwa ni icyitegererezo ku bahanzi benshi mu Rwanda, by'umwihariko ab'igitsina gore. Cecile Kayirebwa agarukwaho nk'umuhanzi kazurangwa n'urugwiro rwinshi, gusabana no kuganira n'ingeri zinyuranye. Iyo aririmba ugira ngo ni marayika wamanutse mu ijuru. Mu buzima bwe sinzi niba ashobora kurakara kuko iteka ryose arangwa n'akanyamuneza kuzuye, arangwa no gutekereza byihuse kandi byimbitse ku buryo yabajijwe ikibazo adapfa gusubiza ahubutse cyangwa atinze cyane, asubizanya ubwitonzi n'ubuhanga bwinshi cyane. Agaruka ku ndirimbo ya Rwagihuta, mu kuyisesengura yagaragaje ko gushaka no kurwubaka rugakomera bidaterwa n'isura umuryango uvukamo, indesho cyangwa izina rikomeye. Yumvikanisha ko umubano w'abashakanye ukomezwa n'urukundo rwimbitse umwe mu bashakanye agaragariza mugenzi we. Nahagera kuri Rwagihuta ati, umukobwa washakanye n'ikigabo kinini kidashamaje, cyamutwaje umutima urukundo cyamugaragarije, kimwibagiza ibindi byose bibaho. Abo bagira icyo bapfana, abavandimwe n'inshuti zose bashatse kumwangisha umugabo we, ariko umugore arabashwishuriza ati, Rwagihuta ni igikoko kinini koko, mu bigaragara ni igisimba karundura, ariko Rwagihuta burya ni igisimba kitaryana. Hari umwana w'umukobwa w'iwabo w'umunyarwandakazi wageze muri Kongo, aho ngaho nyine kubera uburushyi n'iki, hari ikigabo cy'Ikinyekongo cy'igikapitene cy'ibifaranga kiramutwara kimugira umugore adashingiwe, atagize gute. Noneho abo basaza mbega yishyira nka musaza we. Noneho aramubwira ati, rwose koko nimba mu pe ukaduhemukira ukava mu bantu bari aha, dufite basaza bawe, ufite ababyara bawe, ufite hano, ukagenda ukajya mu ngo. Nuko waje muri Kongo ukajya gusanga kiriya koko gisa kuriya kidafite aho gihuriye nawe.
uwo mukobwa niko yamusubije ati atanegese ariko n'uburyo ntikiryana nyabo. urukundo nyakuri kandi rwimbitse rufite imimaro myinshi mu bashakanye kuko rubafasha kubana mu mahoro, mu bwubahane no mu kwizerana. Iyo bakundana by'ukuri baraganira neza, bakumvikana ku bibazo bahura nabyo kandi bagaharanira gushaka ibisubizo bitarangwamo intonganya. Urukundo rutuma buri wese yumva yitaweho, akagira icyizere n'umutekano mu mutima, bigatuma urugo ruba ahantu h'amahoro n'umunezero. Ikindi kandi urukundo nyakuri rutuma abashakanye bafatanya mu nshingano z'urugo no mu kurera abana no kubarera neza. Rubaha imbaraga zo kwihanganira ibigeragezo by'ubuzima, bakunganirana mu byishimo no mu byago. Iyo urukundo ruri mu rugo rutuma umuryango ukomera, abana bagakurira mu cyizere no mu ndangagaciro nziza, bityo urugo rukaba isoko y'iterambere n'umugisha. Cecile Kayirebwa ashimangira ko urukundo rwimbitse ari rwo rufasha abashakanye bakabana akaramata. Urukundo nyakuri kandi rwimbitse ni inkingi ikomeye ituma abashakanye babana mu mahoro no mu bumwe burambye. Si amarangamutima yo mu ntangiriro gusa, ahubwo ni icyemezo bafata buri munsi cyo kwitangira undi, kumwumva no kumwubaha uko ari. Iyo urukundo rufite imizi ikomeye rutuma abashakanye babasha gukomeza kuba umwe niyo bahuye n'ibigeragezo bikomeye by'ubuzima. Uru rukundo rugaragarira mu bworoherane no mu bwihangane. Abashakanye bakundana by'ukuri bamenya kuvugana neza, bagahana inama, bagakemura ibibazo batabigizemo amahane. Bamenya no kutumvikana ko bibaho, ariko bagahitamo kubikemura mu mahoro aho kubireka bikangiza umubano wabo. Ibi bituma icyizere hagati yabo kirushaho gukura. Urukundo rwimbitse kandi rutuma abashakanye bashyigikirana mu bihe byose. Iyo umwe ahuye n'intege nke, undi amuba hafi akamufasha kongera kugira imbaraga. Bafatanya mu byishimo no mu byago, bakumva ko batari babiri batandukanye ahubwo ari umwe ufite intego imwe. Ubu bufatanye butuma urugo rukomera kandi rukagira umutekano wuzuye. Ku bana ko bashakanye, Cecile Kayirebwa byumva neza kuko ari bwo buzima yabayeho. Umuhanzikazi Cecile Kayirebwa yaba ari inkuru y'ibihe yagiranye n'umugabo we, ubona afite akanyamuneza ku maso he, bigaragara ko yanyuzwe cyane n'ibihe bagiranye kuva bakirambagizanya ndetse no mu rushako rwabo. Cecile Kayirebwa yaganirije Gerard Mbabazi ku bihe yanyuranyemo n'Akarengera Innocent, agaruka ku buryo yakundaga guhamiriza cyane, uko yabwiraga abantu bose ngo baceceke igihe Kayirebwa yabaga ari kuririmba indirimbo yamuhimbiye n'ibindi bihe bitandukanye. Uyu muhanzikazi avuga ko yahuriye n'umugabo we mu bahanzi, aho we yari intore ikunda guhamiriza cyane nawe akaba umuririmbyi. Ati nasanze ari intore, hari inzu twakoreragamo turirimba, noneho abantu bakaza kudusura baturutse hirya no hino, rero niko hazaga n'abasore, naho ngaho twamenyaniye tubyina turirimba buri mugoroba, twabaga duhamiriza akabikunda cyane. Ibyo gukundana twabaye nk'ababitekerereza rimwe, akambwira ati nyamara uzabona inka zije njye gufata irembo. Twari twaruzuye, twari inshuti cyane, yari intore nawe yarahamirizaga we na bagenzi be mu itsinda bari barimo, twahoraga turirimba igihe cyose. Uzi ko se hari igihe namubwiraga ngo nahamirize turi twenyine, nkamuririmbira agahamiriza nanjye ngakoma amashyi. Cecile Kayirebwa avuga ko indirimbo Ngango yayihanze igihe yari akumbuye umukunzi we. Ubwo yamuririmbiraga iyi ndirimbo, umugabo we yafashwe n'amarangamutima adasanzwe, dore ko yamubaga hafi cyane. Iyo agaragaza umugabo we avuga ko yari umuntu utagira amagambo menshi, ariko ibikorwa bye bikaba byinshi. Agakunda gutarama cyane, ndetse buri nimugoroba uko yabaga arangije akazi yazaga kureba umukunzi we akamumara irungu. Kayirebwa yakomeje avuga ko umugabo we ubwo bari bamaze kubana yamuhoraga hafi, akanamushyigikira cyane mu bikorwa bye bya muzika, akamuherekeza aho agiye muri studio ndetse no mu bitaramo. Agakunda kumva indirimbo, agakunda kumva aririmba abantu bose bacecetse. Yaragize ati yanteraga imbaraga kandi akanamperekeza ahantu ngiye gukorera indirimbo muri studio ziri kure, nk'ahantu ndi butahe mu ijoro, nkabona ntibimuteye ubute rwose, yarabyishimiraga. Mbese
mbese nyine yarabikundaga cyane. Mu rugo mu bitaramo bya bindi byacu nyine hari indirimbo yitwa Nkumbure ya Rugamba nanjye nakundaga, narayiririmbaga nkumva ahantu hose hatuje, noneho akajya arembuza abantu ngo bazimye amatara hagasigara udutara twaka gake cyane kugira ngo ayumve neza. Mbese nyine uko twari tubanye byari birenze. ibiganza bigahamariza wari umubyeyi tukagusanga nongere ngire nti karame ukuranye tubuze. Mu gusoza, urukundo nyakuri si amagambo meza gusa, ahubwo ni ibikorwa bya buri munsi bigaragaza kwita ku wundi. Iyo abashakanye barushaho kurera urukundo rwabo binyuze mu kubahana, kwizerana no kwitangira undi, babasha kubana akaramata. Uru rukundo ruba isoko y'ibyishimo, amahoro n'iterambere mu muryango wose. Ay